N'ukuntu ibishyimbo bimaze kwera koko. Kangere hano hirya ndebe rwose, ndebe ko nta muntu uri hano ra. Yeah. Yishe umuntu imbwa baramuhamba imbwa. Ndayimaze rwose, ndayimaze, ndayimaze. Sha, ntabwo rwose da. Ntabwo ariko Imbwa. Yewe nkunda imbwa. Subirayo. Yesu, subiraho, subiraho. Ibyo uvuye he? Nari mvuye kunyara hariya hirya. Ahangaha se niho ni mu bisambu se? Ahangaha ni muri we yara, ahangaha ni muri we. Nari mvuye kunyara. Genda urabeshya, ka turebe ibyo bintu birimo. Ngiye mvuye kwahira, dore n'ubwatsi. Ubwatsi buri hehe? Dore rero. Ubwatsi buri hehe? Dore ngiyi ni imyenda uvuye kunywa. Jesus is Lord. Imyenda uvuye kunywa. Oya, ni ubwatsi rwose. Urareba imyenda uvuye kunywa, urareba. Ni ubwatsi rwose. Rwose kwahira. Uvuye kwahira hehe? Iyi myenda ni ubwatsi, imyenda ni ubwatsi. Ugiye kwahira mu rugo, ugiye kwahira mu rugo. Bakwigamishije hasi sha. Umuntu agiye arazi kunye, agiye kubahamagariza na Uzi ko boss. ari mugenzi wanjye, Agiye sha. kubahamagariza boss aza arangina nifata. Akuzigamisha hasi gute? Urabona nta n'imbaraga gafata. Nta muntu ujya utumenyera, urumva? Ibi bisambo ruharwa, urumva? Nta muntu ujya utumenyera, urumva? Gasopo, vana mu mupira musenzere, tujye twibana n'ibintu tujya dusigaza, urumva? Vana toka, vanamo inkweto, fata imyenda yawe twigendere, fata imyenda sha. Nta muntu uzabitumenyera. Imipira, ntabwo.